Muvunyi, muvunyi mwana wanje, muvunyi. Ngwino rukundo taya ushakwa ngwino nyamibwa y'imbere. Uzasanga jyewe nakeza duteze ibiganza. Uzakirwa n'impundu n'ubwuzu urujyano kabuza. Kavukire intambwe muvunyi uvuke wivuga uvuna sambwe vuko tuvure irungu muvunyi we. Mwana rukundo nyumvire mu ndi Yesu usanze sigara byumve gusa ntigukange ngo usere cyo seta ibirenge kandi usanze so nkifora nkamasha kandi usanze muhumuza wa muhundo murashu imyambi nyiramakuza amena amacondo w'amabana banze bw'umu bwo nyavanye mu mutana umwanza atabarutse runyana ni insindwa yabinzigo cyangwa urugamba rw'ingomba bagabo ntubikangwe na ujuru umugabo bigaramuka buso nsange nkufurebe nkukwize nkurinde imbeho nkuheke mberwe mbishimwe mbishinjagire aiwe vuka ngorore nkose nkoze nkose nkusesire mpindura nkohoze nkugumbira nkubwira ubuguye nkugwirize n'ubuhu ngwino usekere unkeshe umunezo usaba inyuma no munda vuka muvunyi usange manika inganzo nkuturu dusigwe nkuterere utubyine muvunyi vuka utuvure irungu Ngere ntese ko ndebe uhanitse kandi atarasesekara iyo ngenzi. Gusa jya gitera agatambwe uzamunyegereze, mubangira agaheta umutanagere n'utwambi mutoze kumasha. Nzamucurishiriza uducumu umutoze imiseruko n'ingamba, mutoze kuzibukira kirunoga. Ejo nzamucira n'agakona atazigera agenda imbuko bo kuyo ngenzi, muvunye mwana. Ese we ntiwumva ko ishyushyu ryadushyiditse mu nda, wavutse rukundo katuvuye impamye. Seruka mu gisho mpinduye mbonera, unyambitse kamba bwere bw'Imana. Umuryango washatse ngucumbi yishya ntagawe iki se kandi ko nkongeye amaboko nzakene iki se kandi ko nungutse umugabo muvunyi buriza bwanjye ahoranyumva nyaguhirwa nyakirire ntashye y'amahoro iyo utetsiye mu ntanzi z'ibuhoro neruye mwimerero ry'abantu ya mbere Rwanda rushya fanga uruvuke muvunyi muvuna nyambo kabuza uvuke uvune gasaba uvune na rwogindora yogimira kera mugaba rwikema abanzi kirane nke kubukaka kabuza uvuke uve munda seruka nkusanganize inka nizazo seruka nkuture ibisiga isanzu impamikwire na keza guturirwa impundo ayi iyi nimbamo seruka ko nkuturirwa impundo nk'inkura mpuha zivuge urwunge umuseke utambike nkutamiririje impumbya Impumu zituzishagasha na shangi indishyi curere gishuro na shonga indishyi curere gishuro na shonga inkuru kimomo kimenya bose rwogeraguye ntigwabi yaravutse muvunya yaravutse kuyivuna vuka buriza bwanje vuka mfura y'u Rwanda vuka ntararemara burundu vuka nkiyenda nkazibukira vuka nkura gicumu nkura gicondo ngwino nkutoze kunoza injishi na kwigisha neza ubudaraza n'ubuzobere ugiranda madari vuka twikore mu mitana n'intagara dutabare u Rwanda turushe bwimba seruka neza se cyunga miryango mirye ibihumurizo vuka ava mu nda muvunyi vuka vuka nzozi zishya ndota ndi maso cyo novuka umvane bugeno ngira umubyeyi vuka umvane bwarungiririza nsanzura ishema ku maso nsumbura ingumba n'urungano rwagumiwe usabye ikuzo n'igikundiro unyitama muvunyi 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 mwana wanjye muvunyi Ngwino rukundo taya ushakwa ngwino nyamibwa y'imbere uzasanga jyewe nakeza duteze ibiganza uzakirwa n'impundu n'ubwuzu urujyano kabuza kavukire intambwe muvunyi uvuke wivuga uvuna sambwe vuko tuvure irungu muvunyi we Mwana rero kangushingira inkuru zino umugabo wambariza uvuka mu Kinyaga yavumbuye urukwavu nyine iwabo arubonye ati nkwica intare yamerwe urukwavu ruriruka ngurwo rurenze gafunzo kibogora kirimbi na nyantango urumucunza yiko binyangira hazengererejwe cyane rurakabuje urukwavu bambarisha ratwaje taritari basanganyije uburwi bwose bambutse nyabarongo bakamira imbere bambariza aho hafi ngabe ikeza na kivumu ngabo ruyenze na nyabarongo bageze i Kigali bambariza aragonda yikorera amaboko asesa n'amarira atera hejuru ati kutabimbwa we ngaho nuko se Nuko hakuze Kadehero wari umuhigi w'icyogera icyo gihe akaba n'umupfumu wari uzi kuroga cyane akibyumva tugize utikisha ngo wakugira imbwa kugira ngo ukunde ufate urukwavu ni kuvuze bambarisa ati yego hanyuma se nyoko mu Kinyaga kutazasubira kumuhingira ukundi kutazanamuvomera utuzi ukumva zawe wandi undi ati nzajya muhigira inkwavu nsibire nka gatanu rwa gatandatu ndumushyira
Hanyuma surumviza so nizo kuba mu bana yaribarutsemo n'imbwa zo zitazatuma yinywesha. Undi ati ntacyo we niba ubibashije ngira imbwa bwangu ururiko azigera agira aho ajya. Ikindi kandi uzampaka nganduke nzajya nkurindira abana, nzajya nkumukerera abanzi. Wizu yaza ngira imbwa ahubwo. Kadehera aremera tuhereye none aho uri imbwa kandi uhumura inzara nzayikurinda. Mu basho uzamenyerwa umushago n'imbaga uzarya amahezo hage n'impiga ntuzabura amarimo. Ngaho tora amayombo wambare wome mu nyuma y'agakwavu dore ngako iyo karengura nyaruka kageze ikami ka Bumbogo na Gasabo. Ngayo nguko uko indambi yahinduye bambariza imbwa muntu. Muvunyuranye umva fura yanjye mwana buracya burasibira niyo majyo. Amaherezo uzavuka udusange no munsi ubwo inzira ihindukira uti ngaho. Uzasanga duseka twese nyamara undi hirya seka mu menyo kandi ahandi mu marasebwa. Uzabona imfura mu byicaro by'imbere mu mihango no mu miha muri himbye. Ntuzibwire zose ngo ni abagabo zicaye imbwa abantu agahumbagiza. Mwana ubushongore nibukoshya uzaba ugambaniye wakubyaye. Iyi si yuzuyemo imbwa abantu nakubwiye nanasubiriye. Izo kandi ziryana kuyu burya ntizigira amazura zirehera ngo zirobanura abagenzi n'abanyazi. Mwana uvutse mu magume u Rwanda ari amagumirane. Bene gahimaho bukera bararutanga baba baryana bushyimbo boshya abarwayi b'ibisazi. Abagabo mu Rwanda turi mbarwa twarwaniye urwoga tuye imizombwa zitagira ubugabe hehe n'ubugabo nta bwenge na imbaraga zabo ninda nsa. Ubundi umutima wakarusa ubushyo ubugabo ukisumbura ubugabe ko wakayobya inzira wayoboka rya shyano bamara wamaze bene juru ijana ngo akunde yime y'imikwe kandi munda nta bugabe agira arimbura uburu y'imbunzarunwa. Ngabantu imbwa abantu sibambarize gusa si nyoko y'abashonji bandavurira inda no mu mapfura y'imbanza yahotorewe akanambikwa imidende ubwo burunze nk'imba z'inkwi. Aho ziyo bakoranye bamukirana njye mbyita igobera itindi riterana mu ihangu. Nyamara banguhira ubusa n'indamutsa y'umwami ubonye umugabo w'ingingo ngo yihakane se wabo ngo nuko ashaje yanze kurwanira abamara ngo ejo iyo nkuru idasanga abamari yarakabataye ubutoni ashaka. Eto Muvunye mwana uzarye duke tubonye n'utuburu uzagusari ariko ntuzagokere gutona ngo biguteranye n'ingabo binagutere guhemuka. Mu ngoma zose uzaburyo hima ndori hima kibogo uzarasenera u Rwanda rusumba amahanga. Ntuzarwanira ubutoni ubugabo si ugutwara ibigarama yewe si n'inka wagabanye. Ubugabo ni umutima ugandira umugayo ni wa wundi wanga guhemuka utarenza amaso abo baruhanye. Mwana uzimike ubupfura ubupfura si indoro buba mu nda iyo buba imirimbo twakambaje imyangange kandi ubwaba amazuru inzovu zagahatse rubanda. Nta handi rero ubupfura ni mu nda uko iba ndende niko butubu. Ngaho katwayayo mu nkiko n'ingamba sarwana ndi mu ntego ariko nanjye mba ntekereza. Mwana ejo nusore kukansumbya amaboko nyabuna nazatuma nsuzugura kuko nanjye nkiyagusumbya nayaguhaye ntakinze inyuma. Yego sinarasanye gusagambe ariko naratahije nkoze udushyuye. Mwana uzubaha ingeri zose cyane cyane ab'intege nkeya kuko abanyinshi akenshi ntibanyurwa. Hari n'abakeka ko harucinye inkoro ngo ejo uzagaruke kwituza iyo neza. Mwana guha ko si ubwo uzahakwe gusa icyo nanze ni uguhakirizwa. Kwakirizwa ni ukugambanira abandi cyangwa kuvuga yandongo ngo ushimwe. Gukena si umugayo muvunyi umugayo ni uwo guhemuka. Uzagira ubuntu urengera uwuruse dore nta nka nyinshi zidashira kandi nta na nkeya zidakura. Naho rero amagana menshi woroye asumbwa na rimwe ryabo wagabiye kandi ababisha icyenda wivuze basumbwa na babiri bawe wimanye. Mwana uzarya akagabuye uzagwira amaboko usibinda uzahahira indamo ntuzahakirwa indambi. Kwa soni dutunze isanzu n'imisozi ariko dutunze umutima munda urahagije nyaguhirwa ni na ubundo nacu nihirwe rimwe rero rihatse yose mwana ubuntu buruta ibintu uzaharanira ubwo. Yewe yewe gakeza twarondogwe mba nkwanga muvunyi tubwira ntaravuka tata wambyaye gira ngo ahubwo turamukanze ubanza agiye gusibiramo undi mwaka. Sigaho rataburiza bwanjye vuka ngushyire rubimbura data mukuratire mfura yanjye anyurwa kugabire mukundwa yari buwe intege n'ibyano no kubukeya guheti yayo utangira utonge utarera amabwene. Ratavuka nkushyire muhunde mubwire nti dawe dore ntuheze uraje azakugabira ngabi nziza mu magana nibucya guhete rwanga bugira imfizi maze zigwira ugira ubushyo utangira utonge utarera amabwene. Ngaho se ngwino ngwino rukundo dukumbuye twembi ngwino dusange tuvurire irungu. Muvunyi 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 mwana wanjye muvunyi ngwino rukundo utahe ushakwa ngwino nyamibwa y'imbere uzasanga yewe na keza duteze ibiganza uzakirwa n'impundu n'ubwuzu urujyano kabuza
kavukire namwe muvunyuvuke wivuguvuna sambwe vuko tuvure irungu mu